guys, ngiye kwigisha ukuntu wakorera video. Uyu mwigisha ukuntu wabikora ni kuri application imwe na telefone imwe yawe ufite, nta kindi kintu bigusaba. Nkurikira mwereke ukuntu babikora. Yes, kugira ngo ukore iriya video biragusaba ko ufitemo ino application ni CapCut. Nk'uko uyibona hano, uraza uyikandeho. Iriya video iroroshye cyane kuyikora mu gihe wabyitondeye, uhita ukanda hano new project ukomeze. Ukiyakanda urahita ugwa mu mavideo yawe yose ufite hano. Icyo biri bugusabe ni ukureba ya video wafashe mu muhanda se cyangwa ahandi hantu runaka, aho ushaka uhita uyikandaho ya video yawe. Ndurenge ni iyi, tukanda hano aha, uhita wakanda ukomeze. Urabona mise ngera muri application nyirizina. Use n'uwihutisha ujyana imbere, kamwereka ko ndabigenzura usa nk'ujyana gutya imbere kugira ngo ugire ha hantu hawe wenda ushaka gufatira video yawe. Urabona ni katisaga kaduhera hano. Guys, uhite uza ukandi hano aho urahabona aha, wapfa uhita uhakora. Tukomeza hano, tukomeza wakande uhita uza ushake ya video yawe yaba abantu bikatisa. Ino video ndaza kuyishyira nyuma y'umusozo wa video yanjye kugira nawe uzayi downloading kuri video yanjye yose uzaba ufite. Nyuma nayo yikandeho, tuza n'undi wongere ukande hano. Numara kumenyera ibintu bizajya bikorohera, urabona bise biza muri video neza. Urabona ko video yawe iyindi igiyemo yari ya kabiri. Kugira ngo bigaragare ko ari video imwe, rero uraza hano ushaka ahantu handitse remove background. Uhituza uhakandeho, dore ni hano guys, ni ibintu biba byoroshye. Uyikandeho remove background, hanyuma uhituza uyikomereze, ukanda hano aha, urakoresha aha, hanyuma hano rero uhita ubona akantu k'akazeru. Aka kantu urabyo gusa kugafata ukajya kukigeza ku ruhande n'intoki. Ukimara kubikora urabona ko rya bara ry'icyatsi kibisi rise rivaho kiri bukore. Urahita uza hano tutuntu twigeze gutya tuno tubiri ushaka, urabona kuko tukugenda mwigezayo rino bara ry'icyatsi rigenda rishiraho burundu burundu burundu. Guys, numara kubona ari sawa uhite wemeza hano aha hari akavi aha. Yes, uhite uhakanda, urabona cyakanda bita bizamo. Urabona ndafata noneho ya video yari ya kabiri nyinse nk'uyikurura kugira ba bantu bagire banini inyuma nuri hasi se nijya ku butaka. Guys, mpite nongera nkandiho kuri ya video yanjye, dore ni iyi. Ndahita nongera nkandiho ubwa kabiri kugira ngo video nongere nkandiho ubwa gatatu, ayibona. Hanyuma uhite uza wihuse nka hano ugiye ku scrolling. Guys, hano nzima kwereke hano hajya abantu hanini baba bashaka kukata aha ngaho urahajya mbo ukihajya hano ushaka guhindura ubwe. Nimba umuntu yarebaga mu majyepfo ukamugira areba amajyaruguru, ukoreshaka wenda reka nkakoresha urebe. Urabona ko bano bantu ndi kubahinduranya bano, kandi aho urabahinduranya rero uraba ushaka ko bareba nk'uko nawe uraba ureba uringaniye neza. Ndabona ari uko bimeze. Guys, uhite urekuraho urebe ko video yawe imeze fresh, kandi ukoreho hanyuma nceceke urebe ko video yawe yabaye neza. Ndabona ko uko mbishaka ariko bimeze. Guys, urabona ko uko nabishakaga ariko bimeze. Hanyuma iyi video ndayishyira inyuma y'umusozo w'iyanjye. Ukimara kubona ko byakunze rero kuyestaramo, uraza uce hano. Nuko video zikorwa z'amahanga bazikora ukavuga ngo bimeze bite ngo nabibona gute. Ni hano kuri Edit Rwanda na TikTok ni Edit Rwanda. Hano ugiye kuzamura ishusho ryiza kuri YouTube yawe na TikTok yawe, ituze ugakanda hano ahangaha ukayisevinga export. Ukayisevinga tayari ubu ahangaha. Urabona ko video yanjye biri bwuzure yagera ku ijana tayari, nkaba nyishyize muri galeri yanjye ya telefone. Ukahita uploadinga aho ushaka, yaba YouTube, TikTok, ibintu biba ari akagaruka. Tuzasubira ubutaha nkandi ya subscribe, ndetse ukuri n'ukunzogera kugira video yindi nenda gukora nziza nayo izakugereho. Nkandire na like kugira ngo ibashe kugera ku bantu benshi